bagomba kuvuga ngo iki kintu kirakumiwe mujye kusaba icyangombwa. Ahubwo nibavuge ngo muzane muduhe dushyire mu nda, ahubwo bahindukire baze badusenyere bajye batubwiza ukuri. Aba nibo baturuka mu kagari ka Rusheshe mu Murenge wa Masaka wa Karere ka Kicukiro, aho bagaruka ku ruswa igaragara mu myubakire ngo bahe inzego z'ibanze ngo aho batereranywa nyuma yo kuyitanga ngo bigeze aho inzu zabo zisenywa bakirengera ibihombo nk'uko babivuga. Kubona umuntu yubaka agatangira inzu bamureba baba nimaje kuza bakayihirika birababaje. Karimo ruswa arimo bakajya ruswa babona zimaje kuza bakazihirika. Birababaje, zirakabije inaha ruswa nyinshi cyane zirahari. Sinzi impamvu banahereye kuri izi batabanje guhirika izabanjwe mbere kuri izi ngizi. Ibintu birababaje, ibintu biduteye agahinda. Nabonye uje ibyo bari kwisenya birambabaza, binantera agahinda. Basabwa kurenganurwa kuko nabo ntago aribo baba barabikoze batabikeneye. Nk'ubu badusaba kuba mu mazu yubatse neza, hasi umuturage azubaka inzu namara kuyubaka baze baduhagara hejuru ngo nitubahe amafaranga. Amafaranga umuyobozi ugasanga umukubise amafaranga aruswa arariye. Ejo byagera ku karere babimubaza akitakana ngo ntabyo azi, kandi baba babizi. Ntabarenganiye umuntu w'umuturage bo bakirira bakakwihorera, yahirikwa babimubaza akakwihorera. Ubwo se wabigenzura ishabararirose uyu ararenganyijwe nabwe byamuteye agahinda. Ngira fondasiyo bamureba agasakara bamureba babona amaze gukinga bakabigwaza kwihirika. Kandi inaha muno mudugudu harimo amazu menshi, ni menshi. Ni ukubera iki baje guhirika izi ngizi kandi n'andi batari bayahirika? Ntawamenya manza ari nk'akagambane ngazaruswa. Mbese nta n'ubwo umuntu yamenya. Ubu tugiye muno mudugudu twasanga harimo izindi nzu nazo zuzuye, ariko ikintu kibabaje ni uko bafata amazu yaba yuzuye kandi yuzuye yegeranye n'ubuyobozi bw'umudugudu banaturanye n'abisibo banaturanye, noneho inzu ikava muri fondasiyo ukagera muri rento ukajya kuboha ibyuma ukajya gusudira inzugi bahaca mu gitondo na ninjoro. Uri kumva yuko ibintu bibabaje. Inzu igeze muri finisaje baraje barayihiritse, kandi ba bayobozi barahanyuraga isaha ku isaha 24 kuri 24 bazi yuko iyo nzu icyubakwa. Kandi ntabwo wajya kubaka ino nzu utageze ku bayobozi bo hasi. Bagomba kuvuga ngo iki kintu kirakumiwe mujye kusaba icyangombwa. Ahubwo nibavuge ngo muzane muduhe dushyire mu nda, ahubwo bahindukire baze badusenyere bajye batubwiza ukuri. Mu cyifuzo cy'abaturage basaba ko bafashwa kurandura ruswa ivugwa aha, no bakayoboka inzira nyayo basaba ibyangombwa ngo ariko batijejwe ibitangaza no kunyura mu nzira z'ubusamo. Bisaba kurenganurwa rwose. Izi nzu ntago twabyumva ibi nubwo bibaho. Abarenganure rwose ntibazongeye kuhasenyera, ntago twemere kuba mu bihuru. Teje nuko igihombo cya mbere nuko bamwemereye kuzamura inzu ikagera mu isakaro na finisaje, kandi bahanyura amasaha kuri 24 kuri 24. Ku murongo wa telefone twagerageje kuvuga ubushobozi bw'umurenge wa Masaka, ntibyadukundira ngo tubagezeho imiterere y'iki kibazo, ariko ubwo bazagira icyo badutangariza hinguru yo tukaba tuzagera ko amakuru yacu ataha. Jean-Pierre Kamanzi, BTN TV, Umujyi wa Kigali. Hari izo bita mu mazina menshi, Nzogejo na Sinzo Ndongoye. Ayo ni amwe mu mazina izo nzoga zikunze kwitwa, aho abaturage bavuga ko ziba zitujuje ubuziranenge, bityo ngo abazinywa bagateza ibibazo birimo n'umutekano muke kubera ubusinzi. Ni inzoga z'inkorano zihari ni zizakunjakunja, hari n'izindi bita imitaragweja. Nyine mba numva ngo ni kunjakunja, imitaragweja na za kupe, nuko mbyumva nyine. Hari izo bita mu mazina menshi, Nzogejo na Sinzo Ndongoye. Zibangamira umutekano w'abaturage gute? Baranywa bagasenda bakarwana. Cyane inzoga zo niri gukora ku bantu bakayambye abantu bakayita. Uri kubakoraho gute? Uri kubakoraho gute? Kubasindisha akaba nta kintu bakora. Akaba wenda yakwangiriza ibintu nanga umwana yamusaba makayiti ntago kandi amafaranga yari. Bamaze kuzimya nyine bagasinda. Bari kugendera dawe kumbuka kabana gutangira bakanagukubita kandi n'inshi batwaye kuba nyine wowe basinze na nyine zabujije ubwenge nyine. Ni kwa kundi nyine aba yamaze gushinda ugasanga ari guteza akavuyo mu kabare, ahageze ari kuhateza akavuyo.
uretse kuba bazinywaze batera ubusinzi bagateza umutekano muke aba baturage baranavuga ko ngizo nzoga zishobora no kugira ingaruka ku buzima bwo bazinywa bitewe n'uburyo zengwamo ibyo nabyo ngo bikaba biteje impungenge sinzi ibintu n'umuntu bakoreshamo numva bavuga ngo bashyiramo amatafari ntabwo mbeze ngo amatafari ahiye niba ari byo ntabwo mbeze none se niba uyinyoye ukabyuka wavunaguritse mu gitondo ntuje gukora ubwo wambwira ngo aba baturage barasaba inzego z'ubuyobozi gushyira imbaraga no guca burundu izo nzoga biti z'inkorano zitujuje ubuziranenge kuko ngo nazo ari ibiyobyabwenge bikomeye bazikurikirana bukazica nabo ni indwara zizikora bakazica turasaba ko baca izo nzoga ibyo biyobyabwenge cyereka ubuyobozi kizaho byakora inzoga no kuzihagarika abazicuruza bakababwira bati inzoga n'ibiyobyabwenge bagakoresha ku byo bacuruza inzoga zifite ubuziranenge zidasindisha kandi zitabye abantu ubwenge nyine icyo twasaba ubuyobozi ni uko bwadufasha nyine kuba bwacu bwagabanya ibikorwa nyine abantu bakora izo nzoga bakaba babasha kuzigabanya mu gihugu nicyo twabasaba kuri iki kibazo umuyobozi w'akarere ka Burera madame Mukamana Sorina yavuze ko bagiye gufatanya n'inzego zose mu guca burundu izo nzoga z'inkorano dore ko ngo yarazi ko zacitse kubera ko zitemewe inzoga z'inkorano ntabwo zemewe byaba ari ikibazo wenda ari aho ho zikiri nabizi yuko byacitse ubwo ndabimenye ni ukubikurikirana n'inzego dufatanyije turi mu bukangurambaga bukomeye cyane tumaze iminsi kandi burimo gutanga umusaruro usibye no kuba ari inkorano urumva ko zishobora no kwangiza ubuzima bw'umuntu kubera yuko ntabwo biba byujuje ubuziranenge turi muri gahunda rero twarakajije ingamba cyane cyane gahunda yo kurwanya magendu ibiyobyabwenge arespegisiyo dukora zo kugira ngo turebe ko ibicuruzwa byujuje ubuziranenge ubwo bishoboreke yuko wenda twaba twararangaye turongera kongera gushyiramo imbaraga kugira ngo ahakigaragara yuko hari abacuruza ibitujuje ubuziranenge tubagenzure nitubabona tubaganirize babireke kuko biba ari uburozi bwo kwica abantu ntabwo twabyemera ubwo ndaza gukurikirana biba bihari muri iyo mirenge turaza gukaza ibyerekeranye n'ubugenzuzi wabo tubisanganye tubigishe babireke abakomeza kugira resistance dukore icyo amategeko ateganya inshingano ya mbere ni ukwigisha umuturage tukamusobanurira ariko iyo yanze agakomeza kugaruka mu ngeso mbi hari icyo amategeko ateganya cyangwa se amabwiriza y'inama njyanama kubera ingaruka babona ziterwa n'abanyoye izo nzoga z'inkorano zitujuje ubuziranenge aba baturage baragira inama abazinywa ndetse n'abazikora kubireka kuko ngo bibangamira ituze n'umudendezo w'abaturage kandi bikaba byagira n'ingaruka ku buzima biriya bintu ni ukubireka ukareba ngo inzoga zeme kuko biriya bintu ushobora kubinywa ugasanga iyo bimaze kugera mu mutwe cyane bimaze gutwara ubwenge ugasanga kwemo n'uburwayi Gaston Irembere BTN TV ya birondo cyangwa polisi nabo barananiwe babahiga buri munsi ariko nabo babakubita babamereye nabi barananiwe rwose aba baturage bari kugaruka ku kibazo cy'urugomo rukabije bavuga ko rubugarije nabiganjemo abatuye mu murenge wa Kiramuruzi baherereye mu mudugudu w'Amahoro aho bavuga ko ngo aka gace gakunda kwibasirwa n'insoresore zitangira abaturage zikabambura ariko ngo abiganjemo ab'igitsina gore ngo rimwe na rimwe ngo bakanabafata ku ngufu uretse kwiba n'ingeso nyinshi zikorerwa hepfa n'abana barabafata ku ngufu abo bahungu bakabakubita mbega nta mutekano dufite uretse ubujura bukorwa bahafatira n'abantu ku ngufu baranabambura n'amatelefoni ntago ari ibyo byonyine niyo wikorera agatwara ujya mu isoko barakagutwara bakakwambura akaba yamwambura cyangwa akaba yanamufata no ku ngufu kuva ku biro by'umurenge wa Kiramuruzi ugera muri aka gace gakunze kuberamo urugomo ruri kugarukwaho n'abaturage harimo ibirometero bike cyane ariko abahaturiye bakavuga ko umunsi ku wundi ikibazo cy'urugomo ndetse n'ubujura bukabije ngo gikomeza kurushaho kwiyongera dore ko ngo n'umuturage utetse usanga adashobora guhaguruka iruhande rw'inkono ye kuko ashobora gusanga abajura bayiteruye ku mashyiga ubujura buri hano butandukanye n'ubundi urasiga isafuriya ku ziko wahugaho gato ugasanga barayitwaye ibintu byose barabitwara nta na kimwe basiga inyuma n'ihene barazijyana n'inkoko n'ubu hari umugabo nkunda hano haruguru yashatse inkoko ze yazibuze yari afite inkoko eshanu ariko ashigaranye agakoko kamwe hari n'abo batera ibyuma hepfo mu mashyamba bakabacuza n'inkweto n'imyenda yambaye umuntu ugasanga azamutse yambaye ubusa babyibye dore akenshi baba bitsinditse hepfo muri iri shyamba niyo ndiri yabo ni inkono barayijyana buriya se uhavuye nanga ukanika umwenda hano nk'uko iriya myenda ihari na biriya byanse usanga babitwaye
nuguhora wicaye hano iyo havuye bahita bakwiba nta bindi. Iki kibazo abaturage bavuga ko ngo hashize igihe kitari gito bakunze kukigaragariza inzego z'ubuyobozi, ariko nanone ngo babona nta gikorwa, dore ko nabo ngo bagerageza kwicungira umutekano ariko bikabananira. Kuri ubu bakavuga ko hakenewe izindi mbaraga zisumbuye, yaba irondo cyangwa polisi, nabo barananiwe babahiga buri munsi, ariko nabo babakubita babamereye nabi, barananiwe rwose. Nuko mwadukorera ubuvugizi mukazaduhashyirira ikigo cya gisirikare mukadukorera ubuvugizi. Rya birondo ryaba umuyobozi wa leta wundi usanzwe ntabwo bajura bamwumva, kereka wenda batwoherereje ingabo, kuko ingabo z'igihugu nizo batinya kurenza ibintu byose bindi bibashoboka. Kuba hano ni nko kwihambira, ni nko kubura aho umuntu aba atura, kandi ubu tuba dufite ubwoba, kandi abanyarwanda baribohoye. Keretse leta yonyine twohereje ingabo nta kindi, naho ingabo ntagaraho abaturage. Ubibazo nk'ibi birimo guhungabanya umutekano w'abaturage, kubasahura ndetse no kubambura ibyabo. Inzego z'ubuyobozi zibishinzwe zivuga ko zidahwema gukora ibishoboka byose ngo bahangane n'abakora ibi bikorwa by'ubujura, nk'uko biri kugarukwaho n'umuvugizi wa polisi mu ntara y'Iburasirazuba, SP Hamuduni Twizeyimana. Ntabwo dushobora kwemera yuko abajura bahabwa intebe, umuntu yumva ko yatungwa no gutwara iby'abandi cyangwa se kuba yashikuza. Ibyo byose ni ibyaha kandi tudakwiye kwemera. Icyo dusaba abaturage nuko baduha amakuru. Uretse ibi bitandukanye abaturage bagarutseho birimo kubambura, kuhafatira abakobwa ku ngufu ndetse n'ibindi bitandukanye bikunze kugaragara muri uyu mudugudu. Abahaturiye bavuga ko no mu masaha y'ijoro usanga babura umutekano, kuko ngo insoresore ziza zikarara zitera amabuye ku nzu zabo. Barara badutera n'amabuye, abajura benshi n'abarara mu mashyamba za mayibobo ibiki. Ikizima ni uko twebwe mwadukorera ubuvugizi mukaduha abashinzwe umutekano. Umuyange Jean Baptiste, BTN TV, mu karere ka Gatsibo. Bamwe mu bahinzi b'umuceri bahinga mu gishanga cya Cyunuzi baravuga ko hari ibyo bagezeho bakesha ubuhinzi bw'umuceri muri iki gishanga, birimo kugura amasambu, amatungo ndetse no kurihira abanyeshuri babo. Tumye turihira abana amashuri, tukabona mituweli, tukiteza n'imbere. Umuntu akaba yagura n'itungo akuye amafaranga mu muceri. Iki gishanga kikaba kimaze igihe kinini gikorerwamo ubuhinzi bw'umuceri, ikuriye hegitari zingana n'193, aho amazi bifashisha muri iki gishanga aturuka mu rugomero rwa Cyunuzi ruherereye mu murenge wa Mushikiri wo mu karere ka Kirehe. Uru rugomero rukaba rwarashyizweho guhera mu mwaka w'ibihumbi 2011 kugira ngo rufashe abahinzi gukorera muri iki gishanga. Gatera Alphonse, BTN TV, Iburasirazuba bw'u Rwanda.